Ariko mama ariko mama namwe rwose muri mu bantu badatanga Zabami zabami ubwira urabizi kuri inshuti yanjye nuko ijana neza. Wowe ntabwo n'abaho. Uvuze ngo ukibata maze oya ubuceceze ako se icara ureka kumpagarara hejuru. Mbasha rwose bamamane nakwemeraga buriya fata shaso rwose buriya rwose shaba ariko muje muragira munatembere no mu bakiriya mwebwe muje muratembere no mu bakiriya ngo twumvikaneza abami turugujana neza. Wanzanye mu nsengeri bagomba kuza kugura. Utangiye kukubira ikibonye hasi. Uyu mukobwa afite agasuzuguro ngenge. Reka nsohoke afashe inkoni yanjye ayitaye hasi. Wera wite hasi. Ako gasuzuguro karenze akanyayo. Jewe kambe kanje ngiye kukubwira ukuri ndagatora amani. Ubundi duhindura akabari. Oya da. Sana akabari nkabona kenga nk'aka kabari. Duhindura akabari. Wameza n'akandi. Ahubwo uretse. Ndumva kagiye. No, uretse. Wari wagiye narindi hano narindi kuri gusimbuka ubwitange ahantu ugiye kuntera amazi nta mazi ndagutera vuba amazi arakonje none humura nta mazi ndagutera usimbuka utibuka rero ni ukuvuga ngo uri kumva ibi bintu ko utari warabimbwiye ngo tubikore kera iyo sano si heza si heza ahantu ni heza pe Sheri ureba iki ubona uti ko humura nkajyana ikintu ugiye kumpa ntacyo nuko se utaranyanaguza nta kintu ugiye kumpa nta kintu ugiye kumpa nta kintu ugiye kuguha ntacyo tukaba dukomeza twikinire uko mubishaka uyu munsi nakuzaniye akantu rero bigenze bite ntacyo nari gutekereza ku muhango nyamwiza uyu munsi aka kantu rero aka kantu kazaniye ariko uri kumva kugira bigire uri kumva ahubwo nshuti yanjye kuvuga buriya nta kuntu jewe ngiye kukubwira igitekerezo cyiza abami mawe inshuti yanjye ntabwo wansengera inzoga imwe Cha, ntabyo gusengera. Shifra yanjye y'inkunza y'imbeba n'ukuri kw'Imana. Gusengera inzoga imwe naba ndibuka. Waba uri nk'igicucu rwose. Cha, gira, rasha. Atazaransuzugura ngo ntazozagira. Ariko uyu munyago afite akaboko. Uyu munyago rwose afite akaboko. Siko ndi kukurura amakuru. Ariko rero none se ni umugabo umva madamazeli ubundi kubona wambaye ubusa niyo kubwiye ko tutagukeneye ubusa uzekora nambaye ubusa icyangwa mpagaze ubwo se urambaye mbabujije ubwiza. Cyangwa ni njyewe utari kureba je. Reka nkugere. Zabandi utangiye gukora ku mukobwa wambaye ubusa. Nubwo napfaga kandi. Reba ari kuyimena hasi. Oya. Sha ukuntu gaseka neza. Rekera. Nkunze abantu. Ema sha ema. Onanye nk'uko bakwamenye. Ushaka kubaka? Aya. Ariko sha mugira naka. Nkunze abantu neza. Twenga neza. Reka twiganire ibintu by'ingenzi. Uzi impamvu ituma mwiyama. Onyabarongo niwo muhogo. Ahubwo uretse tuganire ibintu byinshi. Igifu utangiye kwicira. Kwicara ntabwo nakubwira n'umushinga. Ahubwo njyewe ntabwo kariya kantu njyewe nakubwiye cyagiye. Birangira njyewe ukumva. Urankanze. Ntacyo. Nande utekereza ukuntu nsohokanye ahantu heza cyane. Oh my God! Urakoze cyane. Urakoze cyane. Wabonye? Dore iki cyose. Uri kukibona? Cyose. Ni ikiyaga. Wabonye? Kaga biswa kamaze isaha niho bita ku kiyaga. Uko ushaka ko twoga? Amazi yamaze gukonja. Ushaka ko twoga? Amazi yamaze gukonja. Kongera shawo. Asiyatange. Iye n'abaturiye. Sinahitondere ibyo twazi. Batugendere. Siko byifashe. Zabandi bagera ushiyange. Mbwire mwama twakuranye. Ariko ariko ni ntabwo kuko iyo umuntu abaguriye icupa mugira amagambo. Utangiye kuncurira igihe. Abzi, akusi. Muri keza di. Shugabanya. Akusi. Niko. Wowe uzi ubwitura kuva mu utazi. Oya mbwira none njye nazanye gusangira nabo cyangwa ni. Abandi uyu ni wakuzukurura. Ushaka kwicara hano. Basaba umugani. Baruma. Ese wowe uturutse he? Baruma. Njyewe baramvura inzoga. Bamara kungura inzoga. Yanayiga. Yanayiga n'ikazi. Iyo wabuze umwene wanyu. Wabuze umwene wanyu. Uyu ntabwo ari wo Ese yego inzoga nanjye. Mwebwe mwabonye yuko nagize mwe mushaka kungira Mureke mureke nawe ni umusinzi ariko ni uwacu. Amasha ntawo usangira n'udakora. Oya mureke. Ashaka n'ubundi ari cyarashaka barwana. Buri wese uyu ukimara kunywa usohoka utarambaye. Turi kujya. Cyara abandi bakiriya murabwire ntajye umukino ujya kureba. Cyarasha. Icyarasha. Data we. Umva nzabamema. Wowe ngiye kubona ari Soma. Mbereza nimwe. Soma ti. Ukuntu dusomaga neza. Umva nzabamema. Umva nzabamema rero njyewe. Iyo murebye numva tuzuza rwose. Umaze kuko ugereranyije aka kabari ntiragahinda. Umubwire. Ntabwo nayamaze kwibagirwa. Ntabwo nakubwiye ngo ariko ubundi se twavuganye byose bishoboka. Ese wowe utari kunyishyura. Njye sinkeneye gusangira n'abandi baza. Nyine ibyo twavuganye uri kubyiruka cyangwa uri kubyiruka. Unyishyure. Aramena nta kintu navuganye nawe. Uranyishyura. Nyine urukundo. Nindanyishyura. None inzoga yanjye ntabwo nta cyangwa nayibona. Ntabwo kwishyura. Ntabwo kwishyura. Kwishyura tugende ukakukuri nawe koresha. Unyishyure. Nindanyishyura. Urakureba? Avuze ngo ishyura. Ariko buriya. Nindanyishyura ariko. Ntabwo Kora muri ibyo bigufiya mwishyure tugahe. Munyishyure mutege mu majana gusa. Ntabwo nasangira n'imfungwa nk'izi ngizi. Ntabwo nasangira. Ntabwo nasangira. Ishyure mwemereye kwicara. Munyishyure. Ariko buriya urukundo. Defo. Nzicara. Nzicara wagera Defo yo gusangira n'abantu batari. Ntabwo nagusangisha ngo mukubite inzoga z'abantu. Yewe. Defo gusangira n'abantu batabiguriraga n'icumi. Basinziraga mbere n'ibyo twaganiriye byose. Nta kimwe yawe no kwishyura. Ishyura. Ishyura ariko muzehe. Noneho ushaka ko umuntu agiye anataha wowe nimba wasinze taha ntajyana n'umuntu wasinze ntajyana n'umuntu waratona. Yewe sha. Ntajyana n'umuntu wasinze. Inyana y'inka. Ariko uramba inzoga yanjye cyane nawe uramba. Ariko wasinze cyangwa ntawasinze? Wasinze wagira ngo ngende. Ugira ngo urandekura cyangwa? Nyine urandekura cyangwa? Wandekura. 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 Umugore aragwengeye. Kinguka shaka kujya mu nzu. Ubura bacyashe inzoga yavuga cyangwa se gusangira n'abantu batishyura. Shewe. Shewe ukanaguhaye.